Ikibazo twagize ni uko ubutabazi baje kudutabara n'ubundi ibintu bisa nk'ibirangiye. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gasyata. Nibwo hagana saa tanu z'amanywa zo kuri uyu wa kabiri, inyubako isanzwe ikorerwamo ubukanishi bw'imodoka izwi nk'icyerekezo, zimwe mu modoka zari ziri muri iyi nyubako zaje gufatwa n'inkongi y'umuriro zirashya zirakongoka. Bamwe mu basanzwe bakorera akazi kabo ka buri munsi muri iyi nyubako bakaba badusobanuriye uko inkongi yatangiye n'icyaba cyayiteye. Ni ukuvanga imodoka bayikoraga bamaze kuyikora hajemo ikintu cyasirikwa mu modoka. Nicyo kibazo cyabashije gutera iyo nkongi y'umuriro. Zafashwe n'isinga hano. Ni imodoka eshatu zonyine. Byahiye nyine ntubibona se. Tangiye byakaga kinana n'iminota 30 ishize. Bakomeza bagaragaza yuko iyo ubutabazi buza kubonekera igihe ngo izi modoka zitari gushya zikongoke. Baza batinze. Mwebwe budukorera ubuvugizi kugira ngo bajye bari hafi bari update. Baza batinze ibintu byarangiye n'ubundi nta kintu ndabaje gukemura. N'ubundi babyarangiye neza ko babaje n'ubundi ibintu byari nk'aho byarangiye n'ubundi. Babyangiza babyangiriza. Nyine bo bakomeje kujya batabarira ku gihe. Ibintu bikimara kuba nyine bagahita batabarira ku gihe hakiri kare ibintu bitarangirika cyane. Batinze. Iyo badatinda byari kuba byatunganye. Batinze rero bajye baza bategura. Imodoka zizashya cyane abantu bashya rimwe na rimwe nyine ubutabazi ntibutaboneka. Ibihombo biziyongera. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twashatse kuvugisha polisi y'u Rwanda ku kijyanye n'ubu butabazi aba baturage basaba ko bwakagombye kujya bubonekera igihe ntibyadushobokera. Gusa iyo biza kudushobokera twari kubabaza icyo baba bagiye gukora kugira ngo bashobore kuzajya batabarira igihe. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gasyata. Kenkayori yanjye rifite agaciro ka miliyoni 35, ariko mu by'ukuri byose byahiye, nta kintu nabashije kuramura nuko byagenze. Ubuvugizi twasaba simbizi, leta nayo iri kubireba, ari cyo kudufasha yadufasha. Iyi nkongi yibasiye aka gakiriro kari gaherereye mu mudugudu wa Matwari mu kagari ka Masoro mu murenge wa Ndera. Abaturage bavuga ko yatangiye ahagana ku isaha 8:50 zisaga z'igicuku, ngo bagahera ko batabaza polisi kugira ngo ibe yabasha kuza guhosha iyi nkongi, ariko bakavuga ko icyaba cyateye iyi nkongi ku ruhande rwabo ngo bigiteje urujijo. Twaganiriye n'iyabivuze Dieudonne, umwe mu bari bafite ibikorwa byo gucuruza resitora ndetse akaba ari naho yari atuye, adutangariza uko iyi nkongi byagenze. Nari maze icyumweru nimukiyemo n'umuryango wanjye kuko ariho hafi y'akazi kanjye, yacuruzagamo resitora. Rero mu masaha akuze nko mu masaha 8:58 n'umunani gutyo, saa hafi saa 8:50 nibwo twari turyamye tugiye kumva twumva icyokere kiraje, twamenye ibibaye kuko nari ndimo njye n'umuryango wanjye w'abana batatu na madamu. Nibwo nahise ko njyuka ndakingura nirukanka, mbasha guca umuryango wo ku gikoni nkuciye nsanga nta muriro urimo, ariko ndebye hakurya hepfo munsi mu kabande mbona hari guturuka nk'umuriro mwinshi cyane. Bwo guhita nkiza umuryango n'abana ndabasohora hanze, maze kubasohora inkongi kuko yirukankaga cyane, umuriro wahise ufata ahantu hose twari turyamye n'ibiryamirwa byose na matera, nta kintu nabashije gusohokana. Nuko byagenze muri ayo masaha inkongi nyirizina yahise ikomerezaho. Kuva iyo saa 9:01 nibwo nahamagaraga kuri polisi, baje kumfata mu masaha 9:15-17 gutyo, nibwo batwakiriye babasha kujya bakora ubutabazi bwihuse. Hari ikintu mukeka cyaba cyateye inkongi? Ntago turamenya neza icyateye inkongi, turamenya neza n'aho yaturutse. Aka gakiriro kibasiwe kagashya kagakongoka, bamwe mu bahakoreraga barimo kurira yo kwareka ngo bitewe n'uko batari bafite ubwishingizi bw'inkongi. Barasaba ubufasha ngo kuko iyi nkongi ibasize iheruheru. Kenkayori yanjye rifite agaciro ka miliyoni 35, ariko mu by'ukuri byose byahiye, nta kintu nabashije kuramura n'uko byagenze. Icyo dukeka cyaba cyateye inkongi ntacyo ntabwo nta makuru turamenya, ari gusa abazamu batubwiye ko bishobora kuba byatewe na sirikwi yaturutse mu gakinjiro
k'imbaho nyine aho basaturaga imbaho bacuruza n'imbaho ibintu nk'ibyo ngibyo by'intebe ni hari ubwishingizi bw'inkongi mwarimu ufite ku buryo asanze icyo agiye kubafasha oya ntabwo abaturage bavuga ko kuba muri kano gakiriro kacuruzwagamo amagaze mu bice bitandukanye ari kimwe mu byateje umurindi y'inkongi bagasaba ko hakagombye gushakwa agace kihariye kaje gacururizwamo amagaze ngo kuko bimaze kugaragara ko nazo zigira uruhare mu gucucura abaturage gaze zakagombye kugira ahantu zicururizwa hazi kubera yuko nahariye hasigaye ni ukubera yuko nta gaze zari zirimo kandi nka hariya hari gaze na kenkayori zari zihari urumva rero kuzimya ahantu hari gaze na kenkayori ni ibintu bitoroshye ayo ho byafatiwe na ziriya mashini zose zikagenda zishya hakaba hari ahantu hangana gutya hose amagaze araturika iyo aturitse umuriro urasandara ukagera henshi hatagombaga no kugerwa rero umuriro kuba amagaze yaturitse byari ngombwa kugira ngo umuriro ugere hose kandi vuba rero byaba byiza icyifuzo amagaze agiye acururizwa ahantu habugenewe ndetse bakashyira na za kizimyamwoto zaho by'umwihariko nk'uko tuzi amasitasiyo agiye ameze tuzi neza ko amasitasiyo ahantu ari haba hari ahantu hari danje rero gufata amagaze nk'aya ukayashyira mu bikoresho nk'ibi ngibi by'ibiti n'imbaho nabyo ni icyitonderwa byajya byitabwaho gaze zo zatuvuga nyine nk'ibisasu cyane zigenda zikongeza ahandi hatafashwe nizo zagiye zikongeza amakuru y'iyi nkongi yongeye gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi y'u rwanda CP John Bosco Kabera ahashimangira ko polisi yatabaye bwangu bagahosha iyi nkongi yaje bigaragara ko kugeza ubu yaturutse ku muriro mwinshi waje ukanyura uri muri konteri ugatwika rero ibintu biri aho ngaho icyo ni kimwe ni uko rero ba polisi yabimenye ubu ngubu ikaba imaze kuzimya ngira ngo birimo kurangira icya kabiri ni uko nta muntu wakomerekeye nta n'umwe wasize ubuzima icya gatatu ni uko nta ibintu byahiriyemo byose biracyabarurwa kubera yuko hari ibikorwa bikigira bigisuzumwa icyo mwarimu wabuze kindi kijyanye n'umuvuga kijyanye n'ubutumwa twatanga ni uko ikigaragara ni uko hari nta bwishingizi abacuruzi cyangwa bakoreraga bari bafite n'ibintu byabo bitishingiwe buriya rero bivamo igihombo gikomeye cyane turabagira inama abantu bose baba bakora biriya bintu cyangwa se n'ibindi bakora ko bagomba gufata ubwishingizi bw'inkongi y'umuriro ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regisi yadutangarije ko abagiriye igihombo muri iyi nkongi hari icyo baba bagiye gufashwa ni ukubanza tukamenyereza tukamenya ngo hakenewe iki kingana gite hanyuma tukareba uko cyaboneka ariko cyane cyane harimo n'aho bakongera gukorera kubera yuko bafite koperative yari mu porosesi zo guhabwa ubuzima gatozi ni ukuza gushaka ahantu ho baza kuba bari kugira ngo be kuguma bari aho ngaho gusa kandi bari bafite ikintu kibatunze umunsi ku munsi ese kuri uyu muryango wari utuye muri aka gakiriro kuri ubu usigaye iheruheru waba ugiye gufashwa iki twavuga ko twamuha udukoresho tw'ibanze ibyo byose aho yavuye afite aho yabaga agasubirayo ariko yaba ashaka kuguma inaha ngaha agakodesha nk'uko yakodeshaga akajya gushaka ahantu hakodesha ikibazo cy'udukiriro twibasirwa n'inkongi mu kutuzimya bikagorana bitewe n'uko nabo bashishikariza kwishakira ibikoresho by'ibanze bihosha inkongi nyamara bakabirenza ingoyi ntago aribwo bwa mbere cyumvikanye hano mu itangazamakuru kuko henshi hagenda hashya ariko kuzimya bikaba ikibazo cy'ingutu ikindi bikaba bikigoranye cyane mu gihe bashishikarizwa gushaka ubwishingizi bw'inkongi ariko ukaba usanga ari nko kumena amazi ku rutare hari icyo bamwe mu baturage bavuga ko ubuyobozi bugifite umukoro ukomeye cyane ngo kuko akenshi abibasirwa n'inkongi basigara baririra mu myotsi kandi mu gihe bakabaye bafashe ubwishingizi bw'inkongi byibura hagira amarira bahozwa BTN TV mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi ni umuryango wa Musabwimana Inike na Mukandayisenga batuye mu kagari ka Gatare umurenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana
bavuga ko ubwo akarere ka Rwamagana kazaga kubaka ikigo cy'amashuri ya Groupe Scolaire ya Gatare ngo babasabye ko ubutaka bwabo ari bwo bwakubakwamo iki kigo, bityo bumvikana amafaranga bagomba guhabwa agera kuri miliyoni zigera kuri 6 ariko ngo imyaka ikaba yirenze ari 5 iki kigo cyaruzuye abana baratangiye no kukigamo, ariko aba babyeyi ngo aya mafaranga barategereje amasahira mu kirere bubakamo amashuri. Ayo mashuri baraza barayubaka, twarumvikanye iki intoza, twarumvikanye amafaranga, barangije ntibaza ngo batwishyure, bayashyiramo batatwishyuye. Bigezeho badushyira mu gihirahiro bakajya batubwira ngo dufunguze amasako, dufunguze za beka, byose turabikora ari amafaranga ari kugenda kugeza n'iki gihe. Ikibazo dufite nuko twabariwe nyine na karere amafaranga hashize imyaka igera muri 7 baratubariye amafaranga, bageze aho baraza bubaka amashuri muri ubwo butaka, hashize nabwo nk'imyaka irenga 5 ntacyo batumariye ntibatwishyuye. Bakomeza bavuga ko baje no guhamagarwa n'ubuyobozi bw'akarere bubamenyesha ko amafaranga yabo yageze kuri konte, bajya kureba bagasanga ngo nta n'ijana ririho. Ibyo byose bageraho baranatubeshya ngo bohereje amafaranga. Turangije tujyayo dusanga nta mafaranga bigize bohereza. Nyamara bavuga ko iki kibazo bakigeje ku nzego zose, gusa nibagira icyo babafasha nk'uko babitangaza. Inzego twegereye akarere, twegera umurenge, bose bakajya batubeshya, twebwe tuhora kuri icyo cyizere gusa. Noneho tujya no kumuvunya, sibye kwenda yarataragira icyo dusubiza, ariko twagezeyo nawe hashize iminsi atadusubije. Bakomeza bifuza ko barenganurwa bakaba bahabwa amafaranga y'ubutaka bwabo, kuko babayeho nabi bagenda bacumbika, nyamara bari bafite ubutaka bwabafashaga kubaho mu buzima bwa buri munsi. Icyo twifuza ni uko ubuvugizi bwacu bwagera kuri perezida, akaba ariwe wadutabara, batugenera agaciro kariho ubu ngubu nyine, nk'uko n'abandi bari kugurisha bakatubarira amafaranga ariho ubu ngubu, ubundi bakatwishyura nta kibazo. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana, umuyobozi w'aka karere Mbonye Umuvunyi Rajab yatangarije BTN TV ko iby'iki kibazo uko bakizi, ikindi kandi kuko amafaranga y'aba baturage ngo ahari, ahubwo ngo hari ibyangombwa batari buzuza kugira ngo babe bahabwa aya mafaranga. Ikibazo cyatugezeho turakizi, banabagiriye inama y'uko bashaka ibyangombwa byo kugira ngo wishyurwe, ni uko uba ufite ibintu bitatu utabifite ntabwo ushobora kwishyurwa. Icya mbere ni uko uba ufite icyangombwa cy'ubutaka, icya kabiri ni uko uba ufite irangamuntu, icya gatatu ni uko uba ufite konti, kuko ntabwo leta yishyura amafaranga mu ntoki. So hari ibyo batarubiba rero badafite ntibabizana, n'amafaranga baranasinye no kuri sheshe, n'amafaranga turanayafite, ahubwo twabuze uwo tuyaha. Igihe cyose babyuzuza rwose tuzabishyura, ahubwo bamubwira akagira vuba bagashaka ibyangombwa byose bibura. Bitewe n'igihe gishize aba baturage batarabona amafaranga yabo, amazu bagenda bakodeshamo nabo bagenda babasohora umunsi ku munsi, abana babo ngo kwiga nabyo bikaba ari ingorabahizi, ariho bahera basaba inzego zisumbuye kuba barenganurwa, kuko n'uhagarariye urwego rw'umuvunyi ku karere nawe bamwandikiye gusa ngo ntabasubize. Ingaruka dufite no kugezana n'ubu ni icy'ubukene, kuko ntidufite aho guhinga, ntidufite aho kuba kugeza n'uyu munsi, kuko nta burenganzira twigize tugira kugira ngo twubake mu bwo butaka. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Rwamagana, umunara y'Iburasirazuba.